Alleluia. Nashaka guhamiriza Imana muri iki gitondo. Kuba turiho n'ubuntu bwayo. Kuba turiho n'imbabazi zayo. Ubu mpagaze aha muri uyu mwanya ntago nari kuba mpagaze aha. Twari kumwe n'abandi muri korali hepfo aha ngaha. Hanyuma nzamuka gato ngiye kuri toilette. Ariko nkimanuka mbandagaye guhora kuri esikariye ya mbere kugera hasi. Ahari aho nari kuvunika akaguru nkaba nahagaze aha ngaha. Ariko ni ukuri tubana n'ubuntu bwayo. Haleluya. Tugendana n'imbabazi zayo. Imana ishimwe, ndayihamirije muri iki gitondo ku burinzi bwayo butangaje ku buzima. Haleluya. Kuba turiho n'ubuntu bwayo. Kuba turiho n'urukundo rwa Yesu. Kuba turiho. Kuba turiho. Your man is over here. Hallelujah. What you're to his armory to my little chan. Hallelujah. What to wear is eating it all. What to wear is eating it all. What to wear is eating it all. Three man would song him out to wear it. What to wear if you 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 what to wear. What do I do? Go touch you. What to wear? What to wear? What tembesheje imigezi mu kidaturwa? What to wear? What to wear? What to wear? Ibyiringiro. What to wear? Twanyuze mu mazinya dutembana. What to wear? What to wear? Zumuriro ntacho byadutwaye watubereye watubereye oh watubereye ibyiringiro watubereye uhoraho ni wowe mana uhoraho ni wowe mana oh ni wowe byose ni wowe byose biyazama. Kanini wawe wenyine shingiro tubu buzima ni wawe ushigikiriza intambwe zacu urazizigane kanini wawe wenyine shingiro tubu watubereye watubereye
watubereye ibyiringiro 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 watugiza abantu turagushimye watubereye ibyiringiro uhimbazwe Mana nyir'ibihe watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro haleluya katuririmbane indirimbo y'ijana na mirongo icyenda na kane ivuga ngo Mana nduburira amaso yanjye ku misozi mbe gutabarwa kwanjye kwava he Amaza, none no mu bihe
ndagushimye kubwira iteraniro mwami utwemereye kuba mu uyu munsi kandi turagushimye kuri hagati muri twebwe mwuka wera duteranya mu izina ryawe mwami Yesu turahamagara ubwiza bwawe kubaho kwawe kubana natwe iki gitondo turashaka kumva mwami wahageze uko wihageze ntabwo dusigara nkuko twari turi mwami Mwuka wera iyuje imitima yacu iracya imitima yacu iranezerwa amahoro yawe turayumva agatemba iyuje mwami imitima yacu iraruhuka iyuje mwami ibihe byacu birahinduka uyu mwanya tuguhaye ikaze mwuka wera kandi ntabwo dushidikanya kuri kumwe natwe ntabwo dushidikanya ko wahageze mwami haleluya tuguhaye ikaze mwuka wera muri iri teraniro reka utangirane natwe kandi uze gusozanya natwe mwami hari amateraniro menshi yabayeho hari amateraniro menshi twateranye ariko turakwinginze uyu munsi ngo iri teraniro ribe ridasanzwe umuntu wese waje mu nzu yawe mwami asubire nk'uko yaje uhembure imitima yacu mwuka wera migezi y'amazi y'ubugingo mwami yongere idudubize mwami mu bwoko bwawe amasoko yari yarasibye iki gitondo mwuka wera uyasibure haleluya ugendagende mu iteraniro mwami indwara zikire imitima irira mwami uyihoze mu izina rya Yesu abarushye ubaruhure kuko ni wowe twaje gushengerera ni wowe twaje gushaka twaje gushaka mu maso hawe utwemerere tukubone mwami w'abami gahunda yose uyituyoborere mwuka wera ntabaritwe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu amen haleluya amina haleluya duhereze Imana icyubahiro kubw'imirimo itangaza igenda idukorera uko bwije ku manywa na nijoro ni Imana yo kwiringirwa ni Imana yo kwizerwa haleluya haleluya katuririmba nituvuge ngo ntidufite gutinya habe na gato kuko ubuzima bwacu buri muri iyo Mana Yeah.
Kuba turiho n'urukundo rwa Yesu. Kuba turiho n'urukundo rwa Yesu. Kuba turiho
Yesu mana twakubona watubereye